Turasoma igitabo cya kabiri cy'Abami, igice ni cya gatandatu, turasoma n'umurongo wa 17, tumanuke hepfo tugeze 23. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nuko Elisa arasenga ati: "Uwiteka, ndakwinginze, humura amaso arebe." Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore, arareba, abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Za ngabo zigezeyo, Elisa yinginga Uwiteka ati: "Ndakwinginze, huma amaso y'izi ngabo." Uwiteka aherako azihuma amaso nk'uko Elisa yasabye. Elisa arazibwira ati: "Iyi si yo nzira, kandi uyu si wo mudugudu. Nimunkurikire, ndabageza ku muntu mushaka." Nuko azijyana i Samariya. Bageze i Samariya, Elisa arasenga ati: "Uwiteka, humura amaso y'izi ngabo zirebe." Nuko Uwiteka zihumura amaso, zirareba. Zigiye kubona, zibona ziri Samariya hagati. Umwami w'Abisiraheli abonye izo ngabo abaza Elisa ati: "Data, mbatsindaha, mbatsindaha?" Aramusubiza ati: "Wibatsindaha. Mbese abo wanesheje inkota n'umuheto ukabafata mpiri wabica? Ahubwo babazanira ibyo kurya n'amazi, babibashyire imbere, barye banywe, babone gusubira kwa shebuja." Nuko abatekeshereza ibyo kurya. Bamaze kurya no kunywa, arabasezerera, basubira kwa shebuja. Uhereye icyo gihe imitwe y'ingabo z'Abasiriya ntiyongera gutera igihugu cya Isiraheli. Amen. Amen, amen, amen. Ariko Mana we, waraturengeye. Yewe, ariko Mana yanjye we, waraturengeye. Ariko Mana we, waraturengeye. Yewe we, ariko Mana we, Mana we, waraturengeye. Ariko Mana we, waraturengeye. Ndashimira Imana yongeye kuduha uburyo bwiza bwo kubonekana namwe mu buryo tuganiramo ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Kandi hashimwe Imana yaduhaye kurama no kuramuka. Ni igitondo cyiza Imana itwemereye kubonekanye namwe hano kuri gurupe Isoko y'Ububyutse, kandi ndahamya neza ko Imana iri mu ruhande rwacu, nta mubisha. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana ishimwe. Iduhaye kurira ku meza y'umwuka wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ukazi guteka agashyiramo n'ibirungu. Ndashimira ameza Imana iduhe muri kino gitondo, kandi ndashimira umushumba Ariel wongeye kugira icyizere muri kino gitondo cyiza cy'umugisha ngo nongere nganire namwe ku ijambo ry'Imana. Mushumba wanjye, Mungu akubarikie. Amen, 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 amen. Sifa kwa Mungu. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana rifite intego ivuga ngo gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Haleluya, haleluya. Amen. Gusenga nibwo buzima kandi gusenga ni imibereho. Sifa kwa Mungu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Gusenga bikora ibintu biremereye, gusenga bikora ibintu bidasanzwe. Abatabizi barabyitiranya, ariko babwira ijambo rikomeye ko umuntu usenga Imana by'ukuri akavugana n'Imana ni umuntu udasanzwe. Imana ishimwe. Ni umuntu utangaje. Imana ishimwe. Ni umuntu uhambaye. Imana ishimwe. Imana imukoreramo. Imana ishimwe. Imana imutuyemo. Imana ishimwe. Imana igenda imwihesherezamo icyubahiro. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amen. Bivuze ngo ubuzima bwacu bukwiye kuba mu buryo bwo gusenga bwonyine, kuko nta handi umuntu w'Imana akwiye gutura hatari mu isoko yitwa amasengesho. Imana ishimwe. Uyu ni umunyamasengesho witwa Elisa bigize umwuga. Ni umunyamasengesho original, kandi umunyamasengesho wasengeraga igihugu. Imana ishimwe. Haleluya. Agasengera abantu b'Imana, agasengera umwami. Ni umunyamasengesho umwuka yari yatuyemo nk'amaneko. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Izi ni inkuru z'Abasiriya n'Abisiraheli ngo ni igihe kimwe Abasiriya Bajyaga batera Abisiraheli, bashaka kubatera bakarema imitwe, ariko bagira manka nyinshi, bagira umwaku mwinshi kubera umuntu w'Imana witwa Elisa w'umunyamasengesho wajyaga umenya amakuru hakiri kare. Imana ishimwe. Umuntu usenga amenya amakuru hakiri kare. Haleluya. Abandi batarayamenya. Imana ishimwe. Umuntu usenga, haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Yakiza igihugu, yakiza n'itorero. Imana ishimwe. Arasikane mando meni grave. Haleluya. Usenga ariyeriwe. Umuntu usenga. Ni umuntu udasanzwe. Ni umuntu uhenze. Imana ishimwe. Utangaje. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Ndabifuriza gusenga mu buryo bwagutse. Imana ishimwe. Mu buryo budasanzwe. Imana ishimwe. Elisa yabaga mu cyumba cyo hejuru cyitwa amasengero. Haleluya. Hanyuma rero ku mwami w'Abasiriya yapanga gutera uw'Abisiraheli, ngo nuko Elisa akabwira umwami w'Abisiraheli akavuga ngo uramenye ntuze gucibunaka kuko ariho hari umwanzi, kuko ariho bagutegeye. Biravuga ngo nuko umwami w'Abisiraheli ngo akira muri ubwo buryo, si rimwe si kabiri, kubera Imana Elisa. Muntu w'Imana ni igisubizo. Muntu w'Imana kumugira ni umugisha. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Haleluya. Imana ishyirwe hejuru. Haleluya. Umwami w'Abasiriya wahagarika umutima, arahamuka, atumiza ingabo, atumiza abagaragu, aravuga ngo ninde muntu muri mwebwe wifatanya n'umwami w'Abisiraheli? Ko tubona imipango yacu yanze, tubona gahunda zacu zaferinze. Baravuga ngo mwami, nta muntu n'umwe ukuvamo, ntawe utwugambanira, ahubwo muri Isiraheli hari umuhanuzi witwa Elisa, niwe ubwira umwami ibera ku murere. Ngo nuko umwami w'Isiriya yohereza ingabo ngo nimugende mumufate. Baravuga ngo ari Dotani. Ngo nuko barara ijoro bagota uwo mudugudu n'inzu ya Elisa. Ngo umuhungu wa Elisa ajya hasi, ngo asohotse mu gitondo asonga umudugudu uragoswe. Ngo abwira databuja shebuja Elisa ati databuja biracitse, turabigenza dute? Ngo nuko Elisa arasenga, niko twasomye. Aravuga ngo Uwiteka we, humura amaso y'uyu musore arebe izitugose. Imana ishimwe. Bantu b'Imana dufite ingabo zitugose. Haleluya. Imana we dufite iziturinda. Abantu b'Imana we turi abantu badasanzwe. Nubwo tugenda nk'abantu, ariko twebwe dufite umwihariko, dufite uburinzi ntavogerwa. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Alessandro Menigos narivuze ngo abantu b'Imana ntabwo dusanzwe, nubwo dusangira nabo, nubwo tugendana nabo, ariko dufite umwihariko. Umuntu w'Imana arashinganye, afite izimugose, afite izimurinze. Niyo mpamvu tutapfuye, niyo mpamvu tukiriho, tugenda bikemera. Burya abagome Satani bayapanze imipango, ariko kuko mu ijuru hari ingabo zitugose, tugenda tubabanaho, tugenda tubisimbuka. N'iri joro hari izingabo Imana yatanze ku bwanyu. Imana nihimbazwe. Haleluya. Bivuze ngo Imana igukore ku maso. Haleluya, haleluya. N'ingabo ibihumbi. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ashimwe Imana atanze ingabo zikatogota mese ariye. Haleluya, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Nuko Uwiteka yumva gusenga kwa Elisa, ahumura amaso y'uyu musore, ngo agiye kubona, abona amagare y'imiriro n'amafarashi y'imiriro ngo bigose Elisa. Imana ishimwe. Aravuga ngo ntugire ikibazo, abo turi kumwe nabo baruta abo bari kumwe nabo. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Kwa Mungu. Haleluya. Satani naho yarwana ni umurwanyi, ntabwo ari umuneshi. Dufite tureberera, iducungiye umutekano, dufite tubereye maso, kandi nimuhumure n'ubutari ubu bwarakeye, Imana izongera ihabe. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Twese we ngo nuko Elisa arasohoka aravuga ngo huma amaso y'izi ngabo. Iki gitondo Imana igira imbaraga iguhumira. Izihumishe mu izina rya Imana ihuma ingabo z'abadayimoni. Imana ishimwe. Zaguhagurukiye. Imana ishimwe. Zahagurukiye itorero. Imana ishimwe. Zahagurukiye igihugu. Imana ishimwe. Imana ihuma ingabo z'abadayimoni. Mu izina rya Yesu. Zigiye mu byawe. Imana izihume. Imana ihuma ingabo z'abadayimoni ariyeriwe. Imana izihume. Zirwanya umurimo w'Imana. Izihume. Iki gitondo Imana igira ibintu ihuma. Haleluya. Imana ihuma ingabo z'abadayimoni. Imana izihume. Sheletanse na Moriya. Ngo ni uko Uwiteka yumva gusenga kwa Elisa ngo azihuma amaso. Aravuga ngo iyi si yo nzira, uyu si wo mudugudu, nimunkurikire mbere ko mushaka. Kandi niwe. Yageze ku muntu w'Imana, ariko kubw'imbaraga, kubw'isengesho asenze riherekeza n'ubutware, Imana iramwumva diregite. Umuntu w'Imana iyo asenze, Imana ihita imwumva diregite. Yego. Nuko Imana yabanaga na Elisa, ngo nuko Elisa azijya imbere. Data wa twese we azirandase, azijya imbere, ariwe zashakaga, ariwe zahigaga, ngo azigize Samariya mu murwa katikati. Indani mu murwa. Aravuga ngo Uwiteka we ongera uhumure amaso y'izi ngabo. Ntabwo zihumutse ngo zibona ziri Samariya, birazicanga, biraziyobera, zibona zaguye muri ambushi. Iki gitondo Imana igira imbaraga igufatira mpiri. Imana izifata. Imana igira imbaraga we tesha agaciro. Iki gitondo ugira ibintu ugiraho ububasha. Imana ishimwe. Ugenda inyuma, ugenda imbere, nawe ushyiraho ububasha. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Amen. Gusenga we, gusenga nabibaraze, gusenga nabibatuye, senga bigira imbaraga, senga bigira ubutware. Iyo twasenze hari imbaraga tugiraho ububasha. Iyo twasenze hari imbaraga dufataho ijambo. Iyo twasenze we, ibyadushakishaga bitubura bitureba. Imana ishimwe. Imana nishimwe we. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ko bageze i Samariya, umwami wa Isirayeli aravuga ngo mbatsinda. Elisa atitonde, ntabwo uzi uko baje, ntuzi impamvu baje, ahubwo ndagusabye nubatekere, batekere, bahereze amafunguro, bahe ibyo kurya, bahe ibyo kunywa, ngo nuko umwami w'Abisirayeli kunywa, ngo nuko bararya, ngo nuko barahembuka, bamaze kurya no kunywa, ngo barabaherekeza, babambutsa umupaka, barabambutsa, barataha, bageze iwabo muri Siriya, bavuga ibyabaye ko byabagendekeye, ngo kuva uwo munsi ko twasobye ngo ntago Abasiriya bongeye gutera Abisirayeli. Imana ishimwe. Sheremore biniya, kuko bashyiriyeho mu itangirizo, bashyiriyeho agasopo, bashyiriyeho umupaka. Ndashimira Imana amasengesho y'abera. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Hari ibyo yihanangiriza. Ndashimira Imana amasengesho y'abera. Hari ibyo agasopo. Ndashimira Imana amasengesho y'abera. Hari ibyo anaterariza. Imana ishimwe. Narivuze ngo gusenga nibwo buzima, gusenga ni imibereho. Ubuzima bwa Elisa bwatumye afata ingabo zihumwa amaso. Gusenga kwa Elisa byatumye ingabo azijya imbere zimugenda inyuma. Gusenga kwa Elisa byatumye ingabo z'Abasiriya zitongera gutera Abisiraheli. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Igitoro cy'umugisha Imana iduhaye. Ndabakundisha gusenga, ndabakumbuza gusenga, nubwo ari igihe gikomeye bitagihabwa agaciro, nubwo ari igihe gikomeye abantu barambitse intwaro, ariko ni intwaro kirimbuzi, kandi intwaro ikora ahantu hose. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ishimwe. Nta muntu usenga ukahimbwa, nta muntu usenga ufite agaciro, nta muntu usenga. Imana ishimwe. Umunyamasengesho arakenewe kuko ni umuhuza w'Imana n'abantu. Imana ishimwe. Asando meni moledre, afite ubutware, Afite ubushobozi. Abanyamasengesho niba Imana imenera amabanga, abanyamasengesho niba Imana ivugana nabo, abanyamasengesho Imana ishimwe, haleluya, niba Imana ishurira iby'itorero n'igihugu, Imana nihimbazwe. Igitondo nshuti muvandimwe, Sanimo Erebeniya, iyi ntwaro yitwa gusenga, mwanditse yaranditse w'Abefeso 6:10 yaravuze ngo igisigaye mukomerere mu Mwami no mu mbaraga n'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi. Imana ishimwe. Navuze ngo mutware kwizera nk'ingabo. Imana ishimwe. Navuze ngo mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, Imana idufashe. Dukeneye kongera kubana n'Imana mu buryo budasanzwe mu bihe byo gusenga. Wa mubyeyi we, wa mugabo we, wa mukobwa we, wa musore we, uyu munsi ndagira ngo wongere wegure intwaro yitwa gusenga. Subire ku rufatiro, wongere usenge. Imana yacu yumvishe Elisa imukoresha iby'imbaraga. Imana yacu yumvishe abatubanjirije bakoresha iby'imbaraga. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amasengesho witwa Mose yakundaga gusenga, akazamuka umusozi wa Sinayi, kamara iminsi 40 n'amajoro 40. Mose asenga ngo Mose yava ku musozi akamanuka n'ibihamya, ngo Mose yava ku musozi akamanuka n'ubwiza burabagirana. Mose yava ku musozi bakahavana ubudahangarwa ku mpamvu zahavuye, ntagira imbaraga zimwegera. Imana ishimwe. Yesu nawe yarasenze amara iminsi 40. Yesu asenga abasha gutsinda Satani n'imbaraga ziwe. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Abasha kunesha no gucungura itorero. Yesu yarasenze, niwe cyitegerezo cy'abizera bose. Ubwo Yesu yasenze, natwe dukwiriye gusenga, yatubereye icyitegererezo. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Senga ni imibereho. Takidome sandromenia oblelefaya. Bantu b'Imana, tugeze mu gihe abantu barambiwe, tugeze mu gihe abantu obera sinema, intwaro yitwa gusenga batakikoresha. Kandi Yesu yari idusigiye, yaravuze ngo muhore musenga ubudasiba. Ni ugusenga buri munsi mama. Biturwanya buri munsi, biduhiga buri munsi. Bantu b'Imana, dukeneye gusenga. Nidusenga tuzatsinda, nidusenga tuzanesha, nidusenga haleluya, byapfuye bizazuka, byagiye bizagaruka. Nidusenga ibyata agaciro bizagira agaciro, nidusenga tuzahabwa. Kuba umunyamasengesho wabigize umwuga. Elisa yari umunyamasengesho wabigize umwuga. Ukwiye kuba umunyamasengesho ku rwego ugira intwaro z'ibanze, ugira ibikoresho by'ibanze. Mu minsi yatambutse nagize ikibazo wanjye mu rugo. Madamu yavuye mu rugo n'umwana, umwana ageze mu nzira ahura n'imbaraga zikomeye. Umwana arafatwa, umwana araremba, kandi ntabwo nari hafi aho ngaho. Ariko mu makuru namenye ngo madamu yazamuye kwizera, arasenga umwana arakira, umwana aba muzima, akoresha iyo mbunda yitwa gusenga. Imana ishimwe. Imbunda irasakure. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Irashwanyuza. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Tela kita. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Ntimugakene intwaro, ni ubutunzi bukomeye. Shotre de merefa. Shaimo daigle. Eresando mehia. Ndagira ngo dusengane Imana iki gitondo. Imana ishimwe. Ntwara warayirambitse. Ntwara warayinyazwe. Ntwara warayitakaje. Ongera uterure. Ongera uyifate. Yego. Subira ku murongo. Yego. Subira ku rugamba. Yego. Satani ntabwo yicaye. Yego. Kwicara bimaze iki? Satani akiriho. N'ababyeyi mwe, mwabagabo mwe, ndabararikira gusenga, ndabakundisha gusenga. Hari igihe umuntu asinzira, hari igihe umuntu ahuga, hari igihe umuntu arangara. Nta gihe dufite cyo kurangara. Mwanzi arakora cyane, azwi igihe cyari gitoya, kambere kwigarika ingogo, kambere kwangiza benshi, ariko nidusenga tuzanesha mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Izina rifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Haleluya. Izina ryahawe isi. Haleluya. Izina ryahawe abantu. Imana ishimwe. Izina dusengeramo. Izina rikora imirimo itarondoreka. Dushimye Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Wongeye kutwibutsa gusenga. Haleluya. Muri turi mu masengesho iminsi 14. Mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Elisa yarasenze mu gihe cyiwe, agira umumaro igihugu n'itorero. Mu izina rya Yesu agira umumaro umwami. Uwiteka we, turasenze muri kino gitondo. Haleluya. Reka gusenga bitubemo, gusenga bitugendemo. Haleluya. Reka iyi ntwaro yitwa gusenga buri wese yambare, buri wese yikwize. Biturwanya birahari, bitugenza birahari. Hari ingabo zitugenza z'abadayimoni zidukwikiye, zigambira kutugirira nabi. Ariko nidusenga hari ibyo tuzahuma amaso, ariko nidusenga tuzanesha. Imigambi y'abadayimoni izahishuka. Nidusenga tuzahabwa amakuru yizewe. Haleluya. Kuko Elisa yarafite amakuru. Nidusenga umwuka wera zadukoresha. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Nidusenga ntacyo tuzabura ni Imana. Takidomelandreme sakidibini migrants. Elisando Mehiyagri. Yo. Ambika imbaraga b'abagabo. Mu izina rya Yesu. Imbaraga b'ababyeyi. Turabasengeye Mwami. Imbaraga b'abakobwa. Turabingingira. Turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zikomeye. Imbaraga zawe nyinshi nizibe ku bugingo n'ubuzima bwacu. Muri iki gihe cyacu cyo gusenga, amaboko y'Imana nakora ibintu binini. Amaboko y'Imana nazura ubugingo bupfuye. Imbaraga z'Imana nizikore. Aba babyeyi turabasengeye. Abari muri Kenya turabasengeye, abacu bari muri Amerika turabasengeye, abari mu Bwongereza turabasengeye, bateraniye ku isoko y'ubyutse, babaye muri aya masengesho. Imana ishimwe. Kandi umuntu wese abe mu iriba ry'amasengesho. Haleluya, kugira ngo abashe kuba umumaro muri kino gihe ndetse n'igihe kizaza. Urakoze kubatabaye, urakoze kubarengeye, kandi hari ingabo uhumyishije ku bwabo, hari imbaraga bakubitiye ku bwabo, hari imigambi ushenye ku bwabo. Haleluya. Mu izina rya Yesu ndagushimiye no gusenga kw'aba bantu. Haleluya, kubabereye ubutsinzi n'imbaraga kuri bo, kandi kunesha kw'Imana kubazengurutse iminsi yose. Urakoze kubagiriye neza gutyo. Izina ryawe nirishimwe abana muri kino gitondo, ukoze iby'imbaraga no gusenga kwacu no kwinginga mu izina ry'Umukiza Yesu. Amen. Ubutunzi bwabo ahatagera ingese, kubw'imihigo myinshi mwahize ko mutazacogora, nubwo amasho yashira mu biraro, izera isezerano. Nubwo ba nyir'icumbi bavuga ngo yaradutaye, ariko bafite ikimenyetso, izera isezerano. Kubw'imihigo myinshi mwahize ko mutazacogora, nubwo amasho yashira mu biraro, izera isezerano. Nubwo ba nyir'icumbi bavuga ngo yaradutaye, ariko bafite iki. Isezerano. Ntera ndende amatage yaramfashe, ubusinga isura ubutani ngo nduhuke umutima.